Iri somo rero ngiye kubabwira rinyibukije rya jambo rigira riti amaso ya nyiri business areba iby'undi muntu uwo ari we wese muri kampani adashobora kuba yabona. Igihe kimwe rero umuhinzi yahinze umurima we neza awuteramo ibigori. Ibigori rero bimaze gukura, inyoni yitwa inyamanza sinzi niba muyizi yabigiyemo ijyamo hagati none ishyiramo icyare cyayo. Nyuma y'igihe gitoya rero ya nyamanza itangira gutera amagi muri cya cyare. Noneho hashize igihe irayararira iza kuyaturaga, havuza kuvamo imishwi itanu yose y'inyamanza. Inyamanza rero yabyukaga ijya kuzenguruka ishyamba ryose irimo gushakisha ibyiribwa cyangwa se ibyo yatungisha abana bayo. Ubuzima rero izo nyoni zabagamo cyangwa se iyo mishwi ndetse n'iyo nyamanza yabagamo bwari bushimishije cyane. Noneho umunsi umwe rero ya nyamanza ivuye gushaka ibyo gutungisha ya mishwi yayo, yageze mu cyare isanga udushwi twahungabanye cyane dufite ubwoba ndetse ntabwo twishimye cyane. Inyamanza yari atubaza iti ese niki cyababayeho bana banjye, kubera iki mufite ubwoba, byabagendekeye gute? Udushwi ati byatewe n'amakuru twumvishije nyirimirima yaje hano. Atangira kuvuga ko ibi bigori bigeze igihe cy'isarurwa ndetse yavuze ko ejo azohereza umwana we w'umuhungu akazaza kubisarura. Udushwi turakomeza tuti ubu se tuzerekeza hehe koko nibaza gusarura bino bigori? Dore nta nubwo turagira ubushobozi bwo kuba twaguruka. Inyamanza yari imaje kumva abana bayo irababwira iti ntimugire impungenge bana banjye, muhumure, ejo nta muntu uzaza gusarura bino bigori. Bwarakeye umunsi urinda wira nta muntu uko kuje gusarura bya bigori. Iminsi yaragiye irisunika ntihagira umuntu n'umwe uza gusarura ibigori. Undi munsi umwe nanone inyamanza yaratashye isanga abana bayo bongeye bahangayitse none bafite ubwoba bwinshi. Inyamanza irababaza iti byagenze gute se kandi kumwongeye kugira ubwoba kandi nababwiye ko ntamuzasarura bino bigori? Udushwi tuti byatewe n'andi makuru twumvishije nanone nyiri umurima yaje hano uyu munsi yongera kuvuga ku byo gusarura bino bigori. Yavuze ko ejo azohereza noneho abahinzi bakaza gusarura bino bigori. Nyuma yo gutega amatwi inyamanza iti muhumure bana banjye, nta muntu ejo uzaza gusarura bino bigori. Umunsi wakurikiyeho byagenze neza nkuko inyamanza yabivuze, nta muntu koko wigeze aza gusarura bya bigori. Iminsi myinshi yaragiye iricuma ari nako twadushwi tugenda dukura, tutangira no kumenya kuba twaguruka. Umunsi umwe rero nanone haciyemo igihe kinini inyamanza yaratashye igeze mu rugo abana bayo barayibwira bati hashize igihe kinini rero inyamanza none yarongera ataye ha igeze mu rugo abana bayo barayibwira ati mama nyiri umurima yaje hano none avuga ku byo gusarura bino bigori. Twamwumvishije turaseka kuko buri gihe iyaje avuga ku byo gusarura ibigori birangira nta muntu n'umuje kubisarura. Inyamanza rero yabajije abana bayo ati munsobanure rero uko byagenze mu buryo burambuye ubwo yavugaga ibyo gusarura ibigori. Abana bati nyine uyu munsi nyiri umurima yaje hano nanone arangije avuga ko amaze igihe kinini cyane yiringiye abandi bantu ngo baze kumusarura ibigori ariko ntago bigeze baza kubikora. None wahita avuga ko ejo aziyizira we ubwe ku giti cye akabisarura. Inyuma yo kumva ibyo inyamanza noneho yagize impungenge ihita ibwira abana bayiti bana banjye rero tugomba kuva hano tukimuka vuba na bwango tukajya kureba ahandi hantu dukora icyare kubera ko ejo bino bigori bizasarurwa. Abana batari ko mama nyiri umurima amaze igihe kinini cyane avuga ibyo kuza gusarura bino bigori ariko nta muntu umwe wigeze aza gusarura bino bigori, kubera iki noneho uyu munsi wizeye ko kuri inshuro ibigori bigiye gusarurwa? Inyamanza iti ku nshuro ya mbere nyiri umurima yari yiringiye umwana we mu kuzuza inshingano zo kuza gusarura bino bigori. Noneho ubwa kabiri nyiri umurima yari yizeye ko abahinzi be bazaza kuzuza izo nshingano zo gusarura ibi bigori. Kandi buriya buri gihe iyo wiringiye abandi mu kugukorera akazi runaka, ako kazi ntago kigera gakorwa, n'iyo gakozwe ntigashobora gukorwa mu buryo bwuzuye. Ariko urumva yuko kuri ino nshuro nyiri umurima noneho we yiyemeje kwiyizira ubwe ku giti cye akabyikorera. Rero rwose nyiri umurima ejo azaza gusarura ibigori bye. Byahuriranye rero nuko abana b'inyamanza bari bamaze kumenya kuguruka, baraguruka bakurikira nyina. Izo nyoni zose zijya gushaka ahandi hantu zubaka icyare, ndetse ku munsi wakurikiye koko nyiri umurima yarayiziye aza gusarura bya bigori. Isomo rero rikomeye cyane ririmo ahangaha nuko iyo ushaka ko akazi kagenda neza kagakorwa mu buryo bwuzuye
ndetse mu gihe cyanyacyo ako kazi wowe ubwa urakikorera bya bindi rero nababwiraga mu kanya amaso ya nyiri business areba iby'undi muntu wari we wese atashobora kuba yabona muri iyo business abo wabo wiringiye bose muri company runaka ntago bashobora gukora akazi mu buryo bwuzuye nk'uko nyiri company ubwe yabyikorera ubwe ku giti cye kubera ko amaso ya nyiri business areba iby'undi muntu wari we wese muri company adashobora kubona muri ubuzima rero tubamo uzabona ko bari abahora biringiye abandi mu kubakora akazi runaka akazi kabo ntago kigera gakorwa niyo byiswe ko kakozwe ntago gashobora gukorwa mu buryo bw'uzu ijana ku ijana ushobora no kwibeshya ko kakozwe ijana ku ijana ariko kubera yuko we aramutse wakikoreye wahita ubona itandukano ririmo aho ngaho rero guhora wiringiye abandi bantu ngo buzuze inshingano zawe yego kuba wakwishingikiriza abandi bantu ngo bagufashe wenda mu bintu runaka ntabwo ari ikibazo cyane ko nta n'uwigira mu buzima tubamo bwa buri munsi kwa kufasha nta n'ubwo ari ikibazo pe ariko iteka iyo ushaka ko ibintu bikorwa bigakorwa mu gihe cyanyacyo kandi bigakorwa mu buryo bwuzuye ibyo bintu urabyikorawe ku giti cyawe niba ufite inzozi runaka rero z'ibyo ushaka kugeraho iri somo ujyeho rizirikana cyane kandi rijye uhoro rigenderaho niba atari wowe uzabitangiza niba atari wowe ubyikorera nta wundi muntu uzabigukora n'uyu n'umwe ubaho nta wundi muntu uzigera ubigukorera mu buryo bwuzuye nk'uko byifuza akabikora mu gihe cyanyacyo akabikora mu buryo bwuzuye bwa nyabwo nta muntu n'uyu n'umwe ukwiye kwishingikirizaho mu gusohoza ibijyanye n'inzozi zawe ubufasha yego wabukenera yewe uzanabusabe ariko umuntu wa mbere wo gukabya inzozi zawe ni wowe wowe ubwawe wowe nyirazo n'abantu bazagufashe abantu bazagusunike ariko umushoferi w'inzozi zawe umushoferi w'akazi kawe agomba kuba wowe ubwawe niba ushaka rero kuba wa umucinzi byikorere niba ushaka ko bikorwa neza byikorere amaso ya nyiri business areba iby'undi muntu wari wese muri iyo business adashobora kubona.